bene, chi c'è tu non so che quando non ti metti tutta sangue così. Hanni, non si non sa che vai a fare un bavarire, non sa che bavarire, bavarire a pe. Ti bio. Nago, non è una garingeo. Ravona, blani, quadigan, se on dead. Kelia, la piana se on dead. Quando non è in genere, cova sura, dino cova sava cova zanyambara, blani azanyambara, moca gange, kira kazan fascimi, mangavan kiani, babano, no muji, rumba no mushan is a conyagura now. Little numbers on piagenze, barambesango nive, on hagisembuye, gongo video heli, and some yon yene, yene yon hokungu kutrukuma yon of yest. Sibio, non no bow, come yon hokungu kukum video heli, now combinings of an barry. Bari kumbeshi ndangije ndasinda nisanga nasinze ni literally tubikora ari nze wasinda tari bamenya ko ari nzoga uri kongo bantu verse ubizi ko iryo herera nasomye ko kubwa ari ubwa mbere nyo ye numbira ryoheshe ndakomeza ndawo okay ramba bariye pepe ngomba kuko babaye ariko nibisa subira ese mane meze bite ko nahirutse ngo hani imero byagenze bite wararunyanyagije cyangwa byaciye abyoresha Uze ubwo nanyanyangiza ubwo nafite nuzi uzi ko ukanjabutse neza neza Rega nabikubwiye wanga kumva niyo warugira hafi ya ntimwahuza rega afite umutipe yemera kubi Erega umva reka nze nkubwire ibyo bintu rukungira byihorere yaba rufite yaba atarufite yaba ari umukire yaba ari ikibyo ntacyo bimbwiye ahubwo ngiye ndashaka kumenya ninde uwo mama kuri neza ubundi menye wari Mane ibyo ngibyo nushaka kubyihorere niyo wamumenye hati wakora rega abakire barajyana wewe bimwumva wivugisha rero ngo mwariganye nta kintu byamara rwose reka nze nkubwire ibyo byo kuvuga ngo bakire barajyana ibyo byihorere ubundi uwo warinda nsuzugura uzi uko ubu ngo mutsigaye mfite akazi keza Sandumva aho nibari Brian na Kelly atarabana beza abantu se bafata decision yo kugusindisha n'abari babigize mu bwumvise ari inshuti okay nubwo ubuzima bwabo basanzwe babayemo kandi tunigana na cyakora Kelly na Brian nawe na ngo na bafiance ariko ndabakoreka n'umugore naga rumugore n'umugore yese urumva baritegura kubana baritegura kubana urumva abantu twiganye secondaire Mas minha quem ganha é caminosa. Bom, deixa. Baratari com o chulo muri caminosa. Não vai cobrar de arranze. Gostaria de ver um fa. A vovó não abre de com o baco vidinta. Não vai cajar com o chama vir menino da saca do cor. Mas não a colete marico. Aí eu achei te poli. Não vai na cobrar com a vante para que cuja nem o cocô tira. Engarra para estar em cima. Não fica na gostaria de acusar cães. Ntabwo numva nyiguhamagara kuri phone ntabwo nari nzi ko arahita uzakundeba ntabwo nari nzi kuri hafi yanjye ariko ukuntu wayisongeraho ukanzana ukangeza hano se waraya cyangwa waratashye aya natashye kuko ndi kubona ko bari bambaye ejo ntabwo ariko nageze mu rugo nyine cyane nabyutse mfite urwango wanyanze ntabwo ikosa ndatubundi rivuga ngo ikosa rimwe nakoze usomye ngo nkwange ariko nawe ntukajye Non, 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 Thank you. Welcome. Onde a milhão na minha frase? Eu sabia na curi. Quer tu ouvir canhico tu diamante? O cano não fica dinheiro, o cano na minha frase. Você não faz? Vou já ver. Go? Ora faz? Tá go faz? Nesse aí estamos com a mãozinha roxa. Agora você não entende? Nem você confaz. O faz o vosso argos.
bikubwire ufasha ubusa ubundi sa uburagenzwa n'iki muri iki gipangu ndagenzwa n'iki muri iki gipangu sije gukurihira inzu ibyo bivuze sinkurihira amashuri hanyuma wifuza iki najyana numva abantu ngo niba bafite nihango bango baranye hango bacyangwa byuka nyahango byuka nyahango nabyutse numva navunaguritse abanywe b'inzoga ahubwo sinzi ngiye nako nangwa inzoga ku rwego nka ruriye papi Nina babara bimenyereye ikareka bese nibiki nako nzoga eban cyakora bana nuko nasomye nkumba karadiyo yereye ukuntu ariko nako nzongera sasa reka dutambikane dushire mu kazi Buri tyagiye ku ishuri ramfungiye watu yendane. Sakuyimaramo. Tsoka ina kibazo. Tibyo. Kwabonye akazi muri company. Company imeze ite se buri yara. Urize ama company hafi yatunze nubwo umubona kuriye. Maze kugira cyakoze muhuze. Ke kubaye uhembwa mu madorari bakubara mu madorari tu. Natari mu madorari mu manyarwanda. Nta kintu mwamuvugana. Kandi nubwo mvuze ngo utakaze muri company bacyagaragara ahubwo nk'umuntu yambwa mu mashiringi y'amagande regale kanze nkubwira wowe byo gusebanya byihorere mane gusebanya ntago ari byiza ubu ngubu ngiye mfite akazi keza urumva nabonye akazi muri company yitwa Group Forward Investment umva nkubwire sheri pe noneho reka nse nucururutse kora ko dusanzwe turi inshuti miliyoni yo kuri banka koko None kamubwire niba ufite 800 wenda warakoresheje 200 yame koko ntabwo twaryamanyura bizi warantorotse ugenda lisinziriye ariko miliyoni yose batwaye wenda ampa 800 wenda ubwo warayakoresheje ngo ahubwo se reka mbaze nkubaze muri ayo mafaranga uvuga ngo miliyoni harayo nakwibye nayo gukuye mu mufuka none se niwe yatwaye nsubiza hari amafaranga nakwibye hanyuma se bite ku mbona unyitegereza cyane nk'aho warahanze ya ntabwo nameze nk'umuntu ukuzi akanahemwa ntabwo ari wowe wazaga kureba afia nko mu mezi atanu ashize afia basa namu zamu iwabo yego ni njyewe wakoraga iwabo nitwa gugu banabu yego se man ko apfuye vip zawe ugarutse muvuye mu hari abantu mwese ku kimwakinwe kandi ndi muzi nzi ko abantu bakwishe murabona narapfuye iki ni gitanga ubwo se ibintu hafi yarabize hafi yasi yabibwirwa nani hafi nani abazi ko nani irengero ryawe bose bazwapfuye ubwo waboze waboze uzaha ndacyariho abantu bancinguye ndi muzima bazi ngo napfuye ariko ntabwo nigeze mpa ndacyari uvugisha ukuntu yego ni gitangaza man nta wanga ibyiza rega nuko nyine abibura ntabwo ari ugushima intebe y'ubuzamu ahubwo se man mbwira ko kazi wakabonye gute ko numva ahubwo icyo kigo kukigeramo bitoroshye Shaogo na rwose aho ubuzima buzagucanga ariko njyewe nyine ni umujama twiganye bitwa gugu twiganye muri secondaire niwe wakandangiye mwarambitse ndi muzima ndapfa umurukona nazutse man bazutse ahubwo reba neza ko utari kuvana vuga abantu barajya kubona biruke sasa ehe nje korawo Nawe akora amata mana amata. Mani, sikwari gugu mani. Kuki ni gitangaza pe. Sasa. Zaha. Nje gugu. Umwanza gucira kobo, Imana ikagucira icyanzu. Ntabwo nzi wabikoze, ariko yarazi ko ntazongera kugaragara ku isi y'abazima. Ariko nyagasani. Undi buravuga ngo umuntu arebere, ngo Imana irebere imbwa nta gihunge. Ntabwo ndi imbwa, ariko nigeranije nayo. Rero ubuzima bwanjye burarinzwe Imana iraburinze kandi nizeye ko anyway mbe ngo nizeye ko rero kafi yigeze ambwira ngo mbere ni hafi ya ni murumuna we Badine yarambwiye ngo ni umudesign ngo urambika abantu ngo ni umufashion design oh mfite ubukwe rero umva wowe nakubwiye ngo amafaranga uyafata ugende wishyura buri kimwe cyose turibuze gukoresha harimo n'iriya shambure twari turyamyemo
warishyuye hanyuma se hari wagarutse ko kwishyuza narishyuye narakangutse ye gutabaranyishyuza nsanga nawe wagiye kandi unagenda tudakoze icyo cyatujyanyemo hari se wirukanswaga n'iki umva shiri yumva nkubwiye yego urabizi ko wari wasinze rwose iyo washoboraga no kuvuga ibyo byonyine ukigera mu bitandaro iso sinzira hanyuma rero ikintu urakoze niko nishyuye kandi nahise ngira gahunda deshe nahise ngira gahunda umuntu yarampamagaye byihutirwa biba ngombwa ko ngusiga uryamye ndagenda warishyuye narishyuye baguhaye fagitire menya ngo narishyuye bihuriramo miliyoni yose iragenda se hasigaye narayatwaye ese nkubeshe ngo ntabwo nayatwaye hasigaye narayatwaye ngo wagize indi gahunda ninde waguhamagaye iyo mbwa n'indi yatumye usiga mu buriri ariko hari ikintu na n'ubu ntari namenye none se ubundi ikibazo cy'amatsiko umujinya ufite ni umujinya w'uko natwaye amafaranga cyangwa ufite umujinya w'umuntu wampamagaye nkagenda ngo nde gugu none se hari ba gugu benshi baba cyangwa ntabwo ari gugu nzi ese ko mbona utunguwe gugu uramuzi ntamumenya se ariko ni umurezi ubu ngubu se uko ubizi wowe uko ubizi n'ukuntu ungana gutya mu gihugu cya se ku isi yose hari umuntu uzi ugira izina rye wenyine aryihariye nta wundi muntu uryitwa nye mfite ubukwe nta nubwo ari kera kuko amatariki twamaze kuyafata twamaze kwanzura iyi amatariki y'uko azabera mfashije nk'umuntu w'umufashion design bazatwigira ukuntu tuzambara abasore abakobwa ibyo ni ibintu byanjye kabisa ndenda hari kubwawe none se ko ndi kwihuta ubu sinabanga uprofe ndi kubona uhetse ibikapu werekeje mfashe isafari rero ngiye Dubai hari tisi ngiye kurangurayo kuko mfite ibiraka byinshi kugira ngo hari abantu benshi nakwambika so ndagira nziza kare rero nzizane mbe nkora akazi nyine nkora imyenda itandukanye kuko nawe ibipimo byawe ndabikeneye kugira ngo dutangire tugushyire ku bipimo nyine tukudodere nawe ufite metero se ufite metero niba ntago uprofise ubu ndi kwihuta njye ntago havanse aho yamama nk'iminota nk'itanu cyangwa ibiri njye ntago havanse namara kuguhereza avanse natwe twadushakirayo tise nziza ku buryo ki abasore bazaba bambaye ibintu biri smart n'abakobwa bakazaba wenda abakobwa bazaba bakodesha amakanzu ariko ntabwo ukabigira ukuntu bazaba bambaye mbona mu mujyi bagira utuntu twinshi twawe karingiye kurongora umugore w'umusirimu pe nawe gupfa ko ni benshi bambitse ni munyine muri mugi ni gutambuka ngo ni wowe gugu turikanze ahubwo turi nje nagiye no kwiruka ahubwo ntabibonye se kandi natuturikanye mu isura yose ariko se inkuru yo gupfa kwanjye yavuye he iwabo hafi ya bose nta muntu utazi ko wapfuye babikuye jisite siwe hafi yambwiye ko rwose wagize ikibazo wenda ngo ugahura n'amabandi ngo bakakwica tu ko njye yambwiye reka niba ari wowe yanterereje hafi ya se bwo bugome yabukora hafi ya ntabwo muzi ubugome nk'ubu ntabwo yabukora ntabwo yabukora yagugu wibeshye rafi oya ntabyo mvuze none ko ushaka kuba inyenyeri sasa azaha nk'umuntu wambika abantu w'umufashoni maze kubona abasore babiri bazanyambarira mu bukwe bwanjye kandi nta bandi bantu mfite hano muri uyu mujyi ntabwo nari umuzamu nshyiritse ubu nsiye mfite akazi keza nka muri kampani ya chelsea cece ngakoranaga na umurundi kazi ya umurundi kazi semwaki bavuga ngo ni semwaki njye manaja nuri manaja wa kampani bavuga ngo ni semwaki manaja semwaki lo manaja directeur generali wa kampani ya cece ariko mfite n'indi mishinga nshaka gukora inteza imbere rero nagusabaga nubwo ngo profesi uri kugenda kandi ubukwe buri vuba uzamara idubayi igihe kingana iki nshobora kumara apepe icyumweru kimwe ugahita ngaruka urumva ni ukurangura nta kindi nagusabaga niba bitakugoye wenda twanacatinga ukaza kumpa nimero yawe ukazatwambika mu bukwe bwanjye ikindi ukazananyambarira mama kuri nimero yawe gusa ndishimye nyuma n'umuvandimwe nigeze kubonaho ndakurebye ntambuka hano nza ndareba ntizahabe ukweri iyi nkuru ugomba kuyibwira hafi yawe ahubwo umumuretse hafi yawe kubimubwira
afi anashaka kuzahura nayo bikamutungura. Eh, afi yawe no, utaza yibwira afi. Afi anashaka kuzahura nawe, guca ngo pa. Gutya nyine utungu. Frema numvaga ari inkuru nziza. Ni wabimubarira nawe kwa kazi ko napfuye. Ushobora kutabyumva ni. Na, washugumba wabyumva. Okay. Ndishimye n'ukuri ndishimye Imana ishimwe ko ukiri wowe ufite flight yasangaye se niba ntari kugutinda bon ndacyafite amasaha ko mfite flight ya nimugoroba turagira sangaye nko muri nka satano z'ijoro pe uragina satano z'ijoro all right ndacyafite amasaha ngo amari mwarakize ibi ni business ku kazi ka buri munsi nkoratu ubundi bukire pe kwambika abantu ukabona baberewe iyo shema ry'umudesigner nkatwe nyine umva keriya kibazo ntabwo ari amafaranga n'ubu tuvugana amafaranga ndi nayo ndayafite ikibazo nuko wansize mu buriri no muje nyamfite ngo ugiye kureba sinzi ngo ninde wagiye kureba ariko ye kibazo nuko wansize mu buriri umva rero shereye iyo mbwa ari guhamagaye ninde ariko amafaranga urayafite nta n'ikibazo ikibazo ufite nuko nagusize mu buriri rwose nugira ikibazo uburiri urabizi bwo isaha n'isaha baba hari nakagaruka ndahari ku bwawe nugira ikibazo bless you zanda ndishimye numva nishimye cyane urabona hari anahakoraga nk'umuzamu ako ntabwo umuntu abazi ko azahindurirwa kuri kijaho tuvuka koraga ahantu akazi ko gutera irangi ko nyine banyirukanye mumfashe mu makazi nuko wambaye ibyo bintu wambaye isarubeti nyine nuko narindi mu kazi niyo mpamva ku busanzwe mba nambaye neza cyangwa njye ntago ndi umunyamugi ngugezemo vuba mumbabarire pe mumbabarire akazi kose ndagashoboye aha dore ngo za wenda hari niba hari icyo wamufasha wamurangiye oya ni ukuri mumbabarire akazi kose nagakora pe kose dore n'inzara iranyishe simperuka kurya abanyirukanye bataranampemba ni ukuri pe mumbabarire ni ukuri ko Imana ntabwo ndi umutubuzi waha mu mujyi cyo nshaka n'izo nzara wasize reba ibyo bintu wasize ku maboko oya ibingibi ni uko nyine narindi mu kazi nawe ubundi nta kibazo ibingibi izi nzara wasize kunoza ku maboko none se sheri ko tumaze kumvikana buri wese akaba amaze kumenya amakosa yakoze tukaba tubabariranye wampaye karibu oya sheri nta karibu ndi buguhereze ahubwo wankereje hari umuntu nari ngiye kureba sinzi niba twajyana asisaza n'abana gifite usigaye urara mu mageto y'abakobwa kuko ariko si wowe kurunguye ejo bundi hari ubwo urabyara n'umwana n'umwe ahuje ku muryango aha ni iwanjye aya ni amazu yanjye nje kwishyuza ariko ibintu byawe birantungura igihe cyose ese aha ni iwawe ni iwanjye aya ni amazu yanjye n'abakobwa bambera mu mazu ndangiye umwana nicyo umwishyurira hano buriya ari amafaranga ufite ntukankangishe ngo urakize amenshi aturuke iwanjye ikindi navugaga zaha abo hafi ya n'abasirimu uziga umukozi wambaye ibisarubeti nuko buriya narindi mu kazi urazashaka gutekera mama wa Afia ifiriti ndabizi kuyita bakagushyira mu mavuta ukayikoreshamo cya kirusha gipfumaga ngakira reka twigendere gusa turakomeza tuvuga murakoze cyane imana ibahe umugisha sawa zawa ugezeyo none se keri bemera kugenda cyangwa uraguma hano ariko jama uzi neza ko uyu nguyu ari we wishyura inzu niwe unyishyurira none biragenda bite ibyo by'inzu ubana yiberamo ubuntu se jama hari ikibazo mfite njyewe ariko jama umva nkubwira ikintu kimwe utari wasobanukirwa uzi neza ko nibwo uri kwiyubaka ushatse vuba nibwo uri kwiyubaka rero ndakeka ntabwo ufite amafaranga rwose yo kuba watagaguza mu bantu kwiyubaka njyewe nariyubatse nabyize nta kintu mbuze urabizi
Ndakwihorera ndaguceceka ndakwihorera. Wowe ufite ibyangombwa by'ubutaka bingana?